Ya, okay, ya, alright, ya Marshal Day, okay, ya episode ya kane kuri ya yindi umurera w'iki wijimye. Ndabibarusha reganye, ndabizi. Okay, Shiba Day, okay. Ati bamwaragira uzana impeta, ati iyo barakaye njye ndaseka. Okay, ati reka mwambike impeta, ibyo mbona rwose biri hahandi. Ni uko, okay, episode ya kangahe? Ya kane ku munara wijimye. Bana banjye murahari? Okay, hadashya hadashya, ariko narumvishe ngo hahiye koko. Hagize gute? Hagize gute, bantu bakuru? Hahiye koko. Ese murahari cyangwa ntabwo muhari? Iyi ni episode ya kangahe? Alright sir. Ndumva turi kumwe tanu kwa tanu, mwakurikiye neza cyane. Okay, episode ya kane, hadashya hagomba gushya. Hey! Okay. Kamukube ebyenda bibe tokoto ono omuwala kamu. Alright. Yeah, Marshall Day. Yeah, only one song to go in action. Yeah, umunara wijimye. The Dark. Aya ni The Dark Power ni iki? The Dark Tower. Ibintu nk'ibyo ngibyo arega. Arega nimwe mubizi, simba mbizi neza. Hadashya. Hadashya. Agomba. Baba muza mwanyweye ibiki? Wayashanyweye? Cyangwa ni umumanura ntuzi? Aba mwanyweye ku bintu ntazi ngo ni ibiki? Okay. Ati reka mujyane rwose uwo bijyanye kuri polisi. Okay. Yeah. Ah, barabizi cyane, si ibyo kumbwira rega, barabizi. Mugomba, ah, barabimenye, they were already know, barabizi. Hey, mbabwira ngo iki? Yes. Namaze nicake nicake, bazapfana ni hahandi. Okay, ariko namwe muzapfa muri inyuma yanjye. Hadashya hahiye koko, hahiye koko, niko numva muvuga hahiye, ihashye. Okay. N'abateeka bateeke kibanyige. Ati n'abateka bateke kibanige, ati kibarye kibamene. Okay, bana bakuru, dutangire tureke indirimbo, sibyo? Tureke indirimbo, reka mberekere filime yanyu. Clapton twasize yishe abantu bimeze nabi. Bamukobe ebyenda bibetuko. Yeah, okay, hagize gute? Hagize gute? Ayo basi bamu ayiye koko. Yewe yewe yewe, reka ntangire neza ngo hagize gute? Ayiye koko. Welcome Marishani. Hadashya se mbona atahiye? Siyasa film. Hey, ayiye koko, ego komanda nyagasani. Aya basi ndacyari Marishani, bajya bavuga ngo gwe gwe Cobra Empire. Aya mama gwe presents nabo ngabo bazapfa. The Dark Tower, The Dark Tower, nabakuzanire cyane episode 4. Ibintu bya hato na hato muzana. Turatangiye, tangiye gute? Tangiye aryamye ni ahantu hamwe gasongo bamudepoje. Twabisize muri episode ya kangahe? Ya gatatu. Aya basi barakwereka ahangaha Vensi niyo dutangiranye. Vensi yaje yirukanka amasigo bana. Aya basi yabaye maguru nawe. Maguru yabaye maguru, maguru maguru warananiye. Umva ahangaha gasongo yagize gutya arakanguka nyuma y'ibipfunsi bamuteye, ageze gutya aragaruka kandi wamukubise arahari, wamukubise, wamukubise agize ate? Yewe yewe yewe, hariya koko ngize ngo iki? Hariya koko baraje ahangaha turoni hagomba kugira ute? We Vensa nande? We we daka we nibwa yewe yewe yewe. Yewe ga yewe, kabanyarwa we, yewe, rimwe rimwe gasongo hasi, bamanyabo bamanyabo, hagomba kugira gute? Ahiye koko aya. Bimeze bite? Sasa amagambo mwihangane, Ikinyarwanda itangiye kwanga, maze kuba umuzungu, sibyo? Mwumve amagambo ahangaha, mwumve neza mwitonze. Yego, bimeze bite? Yego, bimeze bite? Ariko urebye, master wawe yapfuye kubera imbaraga nyinshi yakoreshaga nyine atazimenyereye, yapfuye. Yapfuye. Karabaye mawe, master we yapfuye kubera imbaraga nyinshi yakoreshaga. Nibeshye cyangwa nibyo? Yapfuye. Filimi iraha, filimi iraha, igiye kuryoha we. Master we yapfuye kubera imbaraga. Mufite nawe gucika, ngiye kureba umuvandimwe wiwe. Tayari karabaye, kuzana nde? Umuvandimwe we. No. Filimi iraha, master wandi wa Vincent yapfuye kubera imbaraga yarerekeye Vincent. Ahangaha afite urubaraga rudasanzwe. Igihe kumva ahangaha hari ubwana bari batoza cyane katurore, ubwana ahangaha bw'uburakari uramubona, ariko ni umukarani. Bana banjye. Bana banjye. Ndabibona kabisa urimo muritoza neza. Amagambo ho. Igipfunsi mperuka kukwigisha uracyakibuka? Shyiramo hano numve. Naka umwana wanjye arakomeye iye gato gatsindagire ko ruva mu bita hadashya. Kumva abana batatu ahangaha bafite undi musaza ubatoza kungufu katurore. Aho nyibutsa kuri wa cyangwa nawe mwigisha nimugoroba. Ihe filimi iraha. Ariko hari icyo murafungura neza uti. Abana bari ahangaha barubaha cyane kwa tanu. Igipfunsi urakirekura. Cyane. Cyane. Umwana ngo atera ingumi nka jetiri gatorore, iyi arakubita ku buye iyi. Yes. Urashaka akaboko k'imoso. Niba mwibuka neza, mu kanya dusize master yapfuye inda kuri butoni, si kuri butoni ya niwe, ni kaya butoni. Kumva ahangaha baje kuranga umuvandimwe we, niba ari uyu nguyu simbizi, niba muvandimwe we cyangwa hagize gute, narize ndeba n'ahazaza aya, ariko ntabwo mfite amaso areba i Nyanza n'i Rwamagana wapi. Kuba abana ahangaha bari ku mwitozo, sasa ndagira ngo urebe ahangaha mugeze muzanye amakuru mabi. None amahoro ura. Niba mwibuka neza, master. Yagenze bite? Byanze bite? Ubu ngubu ukuntu bimeze, njyewe nandi kumwe na maître wanjye arimo umuza. Kuje wenyine ushatse kuvuga iki? Njye njyenyine bitewe. Karabaye, mama amubwira ngo master muvandimwe yapfuye, byagenda bite katurore? Urasa ku ntego, urasa ku ntego. Gera ku vuba. Umuvandimwe wawe. Gera ku ngingo pana y'igisheke, gira vuba vuba. No. Bibaye ngombwa yuko nanjye. Ngo umuvandimwe we yapfa yaramubwiye, twebwe turabizi wamwishe ninde katurore? Uwo muntu wamwishe. Zihari. Umuntu wamwishe arihe? Njye ntawe ubasha nafite kuba nazinisha, ahubwo mu buryo ni kwitabaza kugira ngo tujyane tujyeyo aha, turebe icyabaye. Uwo muntu wamwishe uzanaherere. Bo nabasize n'ubu baracyahari. Umuntu wamwishe uzaharere, ati namuhasize katurore iyo. Bagezeho utazagera. Ninde wamwishe katurore? Filimira, ese ni Arani wamwishe? Arani ko nta mbaraga afite zigeze aho aze, bimeze bite? Kandi twazavuga ngo ni imbaraga zidasanzwe zamwishe bazimusigiye, ese nibyo cyangwa sibyo katurore? Nagize gute? Ibyo ndabizi, mumbwire ibindi. Hey! Ahangaha abana baje kumbe bazanye nasho bagashoka. Filimira urahaga, ni umucuyi, ni umugome, uramubona, uramubona iyo ha agashoka najo ni akayuyuzo, akayuyuzo n'agashoka katurore. Arerekera aje kureba uwishe umuvandimwe we, aramubona cyangwa katurore? Ese ibyo avuga ni ukuri, yapfuye cyangwa ntabwo yapfuye? Yaje kwirebera yihera amaso niba byaba ari byo, niba atari ukuri cyangwa se niba ari ukuri. Yaraje arerekera katurore marishanideye ya alright. Aya basi, bavuze ngo iki bana? Mvuze ngo iki? Wari uzi ko uri Ndi hose irazwi. Ni nose ndazwi, mumbwira mu rugo ikibazo, mumbwira hakurya y'amahanga, kumbe hose bangaha aro baje bateruye, aro bazanye gutyo, Arani bamuzanye gutyo. President w'amabandi, dore akagofero wamubonye. Aya basi, ninde ninde? Aya basi. Uriya mbona wese mu maboko umuduhereza. Noneho ni condition imwe yonyine. Condition imwe. Ndashaka ko muza tugakorana. Aya basi. Oya, ikosa. Impossible. Noneho niba mwebwe mwumva tutakorana, mugende mubyigeho, nimumara kumva twakorana muzaza mubahe, nta kibazo. Karabaye mama, kobwa nawe. Yemeye dukorana nawe. Barakorana cyangwa? Okay, sawa, nawe turakorana. Turakorana. Muraza mumufate. Sasa bagiye kwibwa nibyo cyangwa filime igiye kuba umwato? Karabaye, abishe umuvandimwe we, noneho ko bagiye gukorana. Enemy within, umwanzi nana kurimo gatsori ya agiye kugira gute? Karabaye mama gwe. Ayo pasi bikoreye nde? Arani baramutwaye, Arani bamutwaye gutyo. Hey, Arani bamutwaye intambike, intambike baramutambikanye, hadashya bazapfa, bazapfa. Ayo basi, mashoneya ya right baramuzanye. Ye Arani baramuzanye ku bitugu rukamutwara. Sasa birahindutse, bigomba guhinduka, bakwanga bakwemera. Hey, Vincent anyuze ngaha ndetse na mukuru wa master we, ajyana mukuru wa master we. Narize hasi, ibyo ni ibiki? Ibintu byose narize. Abo barakwereka aha ngaha ya aha ngaha mugenzi bicaye, ndagira ngo urebe hari abo bafunze, baramubona, ariko nuko bamufunze na Arani bamufunze gutyo. Ndagira ngo urebe aya basi katurore aha ngaha uyu musore mugenzi mu bwa filime bise hajyana ubukerarugendo ni akahe? Abakerarugendo yarakukeneye cyane 5 kwa 5, ubona Vincent cyane n'abandi benshi bakarimo cyane. Amagambo ari aha ngaha. Ntibimenye ko mugiye kujya kunzanira wa muntu uwo nabahaye ari kubakoresha nabi. Mugiye kugenda mumuzane, ariko buri kimwe cyose mugikore neza, ibimenyetso byose ntibimenye ko ari mwebwe mwagiye kumuzana, ibimenyetso byose mubisibe. Okay, turabi. Karabaye mama, ibimenyetso bose byose basibanganye. Sikigariwe Kinyarwanda kiratse, ibyo ni ibiki? Batangiye kungirayo, karabaye. Aya batangiye kujya filime nk'iyi ntabwo wayikoramo, ndi uw'indimi. Hadashya bazapfa, bazapfa, wa mugani wa Lil King ngo bose bazapfa. Aba bagabo batwitse koko, barerekeye hari uwo bagiye kureba, ariko ngo babikore mu banga, ntagubuka ntaki. Barerekeye ndetse umukobwa musigaye aho ngaho, baje aha ngaha mu banga kurawaye gake gake, mwabyumvishe? Urebe. Yo! Bana barerekeye, abana barerekeye. Ho! Mfite umutwe pana ya mitwe y'iterabwoba, mfite umutwe kabisa. Ho! Mugabo ngo ninde? President ni mubi ku gasura se cyangwa mu mbaraga? Mu mbaraga azapfa nuko kageze bakoze kuzamura beo. Ese aramubona cyangwa dukurabukire muri episode ya kangahe? Ya kangahe? Murakoze cyane.